Muraho neza abakunzi ba Imana Ishimwe Clarisse Official. Uyu ni wa mwanya mwiza waririmbana na Clarisse, ugasengana natwe mu kwizera, kandi twizera ko iri sengesho rizajya rihagurutsa umurwayi igihe uzaba wizeranye natwe, rikakora imirimo mu mitima ya bene data bose muzizerana natwe. Imana ishimwe. Ndi kumwe rero na bene data muri uyu mwanya w'abanyamasengesho, ndagira ngo batwibwire. Murakoze cyane. Nitwa Anne Marie Nyirabahunde, sengera ku itorero rya ADEPR ku Ruyenzi, ndi umuririmbyi muri korale yawe yitwa La Fraternité, nkunda cyane, namwe ndayibakundishije. Imana iguha umugisha cyane. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kirisito. Muravugana na Mukakamana Atanazi, umudiyakonikazi ku itorero rya Ruyenzi. Imana iguha umugisha cyane. Muraho, muraho. Amazina yanjye nitwa Uwazigira Immaculée, nkaba ndi umudiyakonikazi ku itorero rya Ruyenzi. Imana ibahe umugisha. Ririmbana na Clarisse, kaze duhimbazanye Imana namwe. Iyo urushye, iyo uremerewe, bibwire Yesu, bibwire Yesu. Iyo ukumbuye abakunzi bawe, byose ubimuganyire. Bibwire Yesu, bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe nshuti ihebuje. Nta n'indi wabona imeze nkawe, byose ubimuganyire. Ibyo byago ndetse n'amarira, bibwire Yesu, bibwire Yesu. Bya byaha bihishwe bikunesha, byose ubimuganyire. Bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe nshuti ihebuje. Nta n'indi wabona imeze nkawe, byose ubimuganyire. Ubwo utinye indwara no gupfusha, bibwire Yesu, bibwire Yesu. Ubwo wibaza iby'umunsi w'ejo, byose ubimuganyire. Bibwire Yesu, bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe nshuti ihebuje. Nta n'indi wabona imeze nkawe, byose ubimuganyire. Mbese ugira ubwoba bwo kuzapfa, bibwire Yesu, bibwire Yesu. Ntuzi yuko Mwami Yesu azaza, byose ubimuganyire. Bibwire Yesu, bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe nshuti ihebuje. Nta n'indi wabona imeze nkawe, byose ubimuganyire. Amen. 35. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Imana ishimwe cyane. Kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye. Imana ishimwe cyane. Kandi yarambabariye, yangira imbohore, yamviriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye. Imana ishimwe cyane. Kandi yarambabariye, yangira imbohore, yambiriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye. Imana ishimwe cyane. Ibyiza yakoze, ibyiza yakoze mbifitemo umufasha. Imana ishimwe cyane. Niwe umfasha mu bintu byose bikomeye. Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose niko ayizi, ahindura iyo mibabaro ngo anezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane. Kumana mu ijuru, kumana mu ijuru mfite umugabane. Imana ishimwe cyane. Mu mwanya muto tuzabona umunezero. Imana ishimwe cyane. Mu ijuru abera bazamurika nk'izuba. Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo. Tumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Tujya imbere y'Imana. Tanazi sengera abababaye, Anne Marie asengere urubyiruko, nanjye ndasengera umuryango nyarwanda. Mwami Imana yacu, Yesu, turi imbere y'amaso yawe, twebwe abana bawe tuje guhendahenda, tuje kwinginga, tuje gusaba, dusabira abantu bawe, dusabira inshuti zawe, abantu bababaye, abantu barushye, abantu babuze uko bagira, abantu barwaye, abantu bacitse intege, abantu babuze amahoro, abantu bakennye, abantu bashonje, abantu bambaye ubusa. Wera wa Isiraheli, sengeye abantu bawe, ababuze uko bagira, ugira uko ubagenza, abuze icyerekezo, abarira ubahoze, imfubyi uzihoze, abapfakazi ubarengere, abatagira shinge na rugero ubarengere. Wera wa Isiraheli, turi imbere y'amaso yawe, turi imbere y'amaso yawe, tukwizera nk'Imana, tukwizera nk'Imana yumva gusenga, tukwizera nk'Imana ibwirwa ikumva, ukumva gusaba, kumva guhendahenda, kumva kwinginga. Turi imbere yawe Yesu, turi imbere yawe Gitare, abana bawe, abaja bawe, inshuti zawe, kandi Imana abantu bawe nibaruhuka, nibamarwa imibabaro, nibamarwa imiruho, bagatabarwa, tuzagushima. Urakoze Yesu, urakoze ko wumvishe gusaba kwacu, bisabye cyane mu izina rya Kristo, amen. Dukomeje tukwereka urubyiruko rwacu, Mwami w'abami, urubyiruko rw'u Rwanda, imbaraga z'igihugu, imbaraga z'itorero, imbaraga z'imiryango yacu. Twamaze kubona yuko Satani yigabije uru rubyiruko, kandi biragaragarira amaso yacu, ariko nkatwe twakumenye, tugasobanukirwa imbaraga ziva mu ijambo ryawe, tugasobanukirwa imbaraga ziva mu izina ryawe, duhagaze mu butware waduhaye. Tubohoza urubyiruko rw'u Rwanda, tubohoza abasore, tubohoza abakobwa. Satani yarabarindagije, abateza kunywa ibiyobyabwenge, abandi abateza ubusambanyi, abateza ubujura n'ubutekamutwe. Ariko Uwiteka we, Uwiteka we, Uwiteka we, tuririye urubyiruko rwacu, tubohoje abanywatabi, tubohoje abasinzi barara mu kabari, tubohoje ababaye birara barara bagenda mu mihanda, tubohoje urubyiruko rw'u Rwanda mu izina rya Yesu. Abantu batabare, tubohoje urubyiruko rw'u Rwanda, turukuye mu biganza by'abadayimoni bacu, turwambuye Satani mu izina rya Yesu Kristo, turarurwaniye mu izina rya Yesu ufite imbaraga, izina rya Yesu ufite ubutabazi. Umanukire, manukire kurengera, manukire kubatabara, manukire kubashyigikira, manukire kubafasha. Abayateje kutumvira ababyeyi, manukire kubafasha, manukire kubashyigikira. Ayiganda, ayiganda, ayigande, manukire kubarengera. Imana yumva, izina ryawe rihindura ibyanze guhinduka, izina ryawe rikora ibitangaza, izina ryawe rihindura abantu bagahinduka, izina ryawe rirakora. Haleluya! Abana bagukunde, abana bakuyoboke, akanwa kacu mu izina ryawe tuvuga ngo tubohoje urubyiruko rwacu, kandi Mwami rubohorere kukumenya, urwimenyekanishe mu izina rya Yesu Kristo. Natwe tunejejwe no kuzabona iminyago, haleluya, tubona abana bacu barimo kuza mu nzu yawe, bakizwa, bahinduka, buzura umwuka wera, bahindurirwa imyitwarire, bahindurirwa ijambo. Urakoze Mana wumva gusenga, urakoze kubikoze. Natwe tunejejwe nuko tugiye kubona imirimo n'ibitangaza byawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Dusengeye umuryango nyarwanda, turababaye Mana, yego, kandi tuzi ko ushobora byose. Mana we, umwanzi yawutereye mu busitani bwa Edeni, ariko ntabwo wigeze uwureka, wakomeje umugambi wo kuwucungura no kuwugirira neza. N'uwo mwanzi aracyawurakariye. Turasenze muri uyu mwanya kugira ngo imbaraga zawe zigirire neza bene data bose bafite ibibazo mu muryango, hari abafite amakimbirane. Mana wururuke uyahoshe, mitima yabo yihindurire. Hari abenda gutana, Mana turabasengeye kugira ngo bagirire neza. Twirukanye divorce, twirukanye gatanya. Iri sengesho rirokora imiryango myinshi. Abazumvira isengesho Mana, mitima yabo yihindurire, uyoroshye nk'inyama yoroshye cyane, nka kumwe Yesaya yanuye, umuntu wese yemere guca bugufi no gushaka icyahesha amahoro umuryango, ubuzima bwabo bukomeze kandi bumeze neza. Twirukanye abadayimoni bawuteye mu izina rya Kristo Yesu. Ihindurira umuryango nyarwanda, tuzagushima ubwo tuzabona ubutabazi buva mu ijuru bwageze kuri bene data. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen.